Mwongeye kuramuka nshuti bakunzi ba Isanzure TV, mumeze mute, aho muherereye bimeze bite? Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ni itariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2019, twongeye kubyuka, Imana yakinguye, tumeze neza, turatekereza ko namwe rero aho muherereye hirya no hino ku isi mumeze neza, natwe hano Washington ntago buracye, ariko turizera ko uri buke nk'uko bisanzwe. Rero mbagezaho amakuru ya buri munsi n'ubundi mbafitiye indi nkuru, inkuru iryoshye, inkuru rwose nayo isobanutse. Ni inkuru ya Ange Kagame, umwana w'umukobwa wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ejo bundi yagize gutya, bajya mu kirori hamwe n'umutware we Bertrand Ngengoma. Noneho bagiye rero bambitswe n'abandi bantu. Abo bantu babambitse rero Ange Kagame yagize akantu abakorera, ako kantu ni agaki? Manyirango mbageze amakuru yose muyamenye muri aba mbere, kuko muri inshuti zanjye. Ubundi iyo udafite amakuru ku isi, abahanga baravuga ngo iyo udafite amakuru nta kintu uba ufite. Amakuru ni base y'ibindi byose ushobora kugeraho. So rero iyo udafite amakuru uba nta makuru ufite. Rero bimeze bite? Ndaje mbikugezeho muri inkuru naguteguriye, ngira ngo nkubwire ngo niba utarakora subscribe waba uri guhomba cyane, kuko iyo wakoze subscribe iyo nkuru nshyizeho yose ihita ikugeraho bikoroheye. Ndaje rero. Yes, Ange Kagame umukobwa akaba n'umwana wa kabiri wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, yashimiye abamwambitse we n'umugabo we Bertrand Ngengoma, bagaserukana baberewe mu mugoroba wo kuwa gatandatu tariki ya 8 Kamena 2019, ngo bitabiraga ibirori ngaruka mwaka by'icyumweru cyo kumurika imideli nyarwanda Rwanda Fashion Week. Ange Kagame abinyujije ku rukuta rwe rwa ku rubuga nkoranyambaga rwa Twitter, yatangaje ko ku mugoroba wo kuwa gatandatu yagiye gushyigikira ibikorwa muri Rwanda made in Rwanda, akitabira Rwanda Fashion Week ari kumwe n'umukunzi we Bertrand Ngengoma, wamusabye akanamukwa mu mpera z'umwaka ushize wa 2018. Bari baserukanye rero muri icyo kirori. Ni ikirori kiba kigamije kumurika imideli, ariko ikaba ari imideli y'ibikorerwa mu Rwanda. Rero aho ngaho bagiye bambaye neza neza cyane, kandi bambitswe n'abandi bantu. Niho rero yahereye avuga ko ashimira by'umwihariko umuntu wamwambitse. Ndaje byose mbibereke muri aya makuru mba nabateguriye, mwebwe ntimukajye kure. Ngira ngo murimo muramubona hano, urumva hano yaravuze ngo hangane gake banze ifunguke, urumva ahangaha urumva yari ari kubashimira avuga ati last night supporting made in Rwanda fashion at Rwanda Fashion Week 2019. Thank you to Motions for the matching fit for me and my guy. Congratulations to Collective Rwanda for another great show. Urumva hano rwose yarabashimiraga cyane cyane cyane. Ndakomeza mbibabwire, hanyuma ndaza no kubabwira ibyo abantu bagiye babivugaho. Rero Ange Kagame kandi yashimiye kandi inzu itunganya imideli y'imyambaro itandukanye y'ibikorerwa mu Rwanda izwi nka Motions, kuba yaramwambitse neza we n'umukunzi we, bakaba bari babereye muri ibyo birori. Yanashimiye kandi abateguye ibirori bya Rwanda Fashion Week bisanzwe biba buri mwaka. Moses uyobora Motions yatangarije ikinyamakuru ukwezi ko kubanje Kagame yashimiye uko we n'umukunzi we bambitswe garishema kuri bo, ariko bikaba n'ikimenyetso cy'uko ibikorerwa mu Rwanda bifite ubwiza bw'umwimerere ndetse by'umwihariko.
yavuze ko rero buri wese akuriye gushyigikira ibikorwa mu Rwanda no guharanira ko birushaho gutera imbere. Urumva mu by'ukuri Ange Kagame ubundi yabanye n'uyu mugabo Bertrand Ngingoma ndaje nabyo mbibabwire ngira ngo wenda hari abatabyibuka nk'abantu baba bari bashya kuri YouTube aho twagiye dushyiraho amakuru umunsi ku munsi. Hari igihe usanga umuntu atarakunze gukurikira amakuru tukaba tuba tugomba kumubwira uko byagenze. Hari igihe waba utazi yuko Ange Kagame yamaze gushyingirwa, yamaze kubaka urugo, hari igihe waba utabizi. Bertrand Ngingoma ni umukobwa wa Perezida Paul Kagame. Ange Kagame yasabwe n'umusore bakundana witwa Bertrand Ngingoma, ni umuhanguro watumiwemo abo mu miryango yombi n'inshuti wabereye rero mu rugo rwa Perezida Kagame mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muhazi rero mu kagari ka Kantebe. Ange Ingabire Kagame ubu ufite imyaka 25, ni umukobwa ukurikira imfura ya Perezida Kagame Ivan Cyomoro ufite imyaka 28, yize amashuri yo mu Rwanda no muri Amerika, aho yize icyiciro cya gatatu cya kaminuza. Ngira ngo murabyibuka yuko aherutse kugisoza. Umusore wamusabye n'umuhungu nawe wize amashuri abanza n'ayisumbuye i Kigali, kaminuza yize muri Amerika, yarangije kwiga vuba aza kugaruka mu Rwanda. N'umuhungu wa Sirirende Ngingoma wikorera ku giti cye. Iby'ubukorero bwabo byatangiye kunugwanurwa mu ntangiriro z'uyu mwaka. Hari bamwe rero mu batumiwe muri ubu bukwe bafashe amafoto bituma agera kuri benshi binyuze ku mbuga nkoranyambaga. Nk'uko musanzwe mubizi, imbuga nkoranyambaga ni hatari akantu gatoya ukoze gahita gasakara. Abantu rero benshi bagiye bamubwira ngo congratulations ku bukwe bwanyu, babata ubukwe bwiza ku miryango yombi ari ku rugo rwa His Excellency ngo barwa mu mudugudu w'Amagaju, ntabwo ari urugwiro. Munyemana ati ndakeka ko mwibeshye, ntabwo ari Massachusetts University ahubwo ni Massachusetts Institute of Technology. Ubukwe bwiza kuri Ange Kagame n'umugabo we, ubukwe ni impano y'Imana yahawe abantu bose hamwe no kubyara hungu na kobwa, kimwe mu bintu bidushimisha cyane mu buzima. Natwe tujye dushimira dukora ibyo dusabwa, ibyo idusaba kandi tuyishake, kandi kugira ngo izaduhembe ubuzima bw'iteka muri paradiso, kandi izatuzure ku munsi w'imperuka. Mwananchi ati all the best ku bageni bashya bagiye kurushinga, icyo ababyeyi bose baba biteze ku bana babo bakunda cyane kandi bizeye nuko busa kivi ababyeyi batangiye. Wa mugani wa rugamba ati cya kivi nateruye Ange na Bertrand bashobora kubera abanyarwanda bose inzira y'umukiro utangaje, babishatse of course, kandi ndibwira ko babishaka. Once again good luck, ngo hamugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe n'umwuka wawe. Mana batu umwanya nk'uyu w'ibyishimo kuri His Excellency na First Lady bagiye gushyingira imfura ya Ange Kagame nyirijuru ngo amwereke abandi ba jeune bose bakora ubukwe bizeye kubana karamata bagatandukanywa n'ibibazo by'urudaca by'amacakubiri n'ubwicanyi bikiba muri iki gihugu. Tubayeho titubayemo imyaka irenga 30 ngo nabo bajye ku mavi, dufatanye gusenga u Rwanda rwacu, gusengera u Rwanda rwacu. Anyway, inkuru nari ngufitiye ntabwo ari iyi rero, gusa ni uko nagira ngo nanakumvishe nanakwibutse yuko Ange Kagame yakoze ubukwe na Bertrand Ngingoma. Uyu nguyu akaba ari umuhungu wa Sirirende Ngingoma. Rero ejo rero icyabaye ni uko Ange Kagame yashimiye by'umwihariko abantu the motion yamwambitse we n'umutware we, bakajya mu kirori cya Rwanda Fashion Week, cya kirori cyo kumurika imideli ni cyumweru cyo kumurika imideli ariko bamurikaga ya Made in Rwanda. Rero Ange Kagame n'umugabo we Motion yarabambitse maze
barayishimira bavuga ngo vraiment thank you very much natwe rero turavuga ngo thank you very much kandi turabishimira twe nka Isanzure TV dukunda ibyiza kandi twishimira ukuntu nabo kuko bari baberewe bameze neza nabo rero umugore natwe mu wacu YouTube ni Isanzure TV uwe kandi subscribe ni mutarabikora hanyuma amakuru ngufitiye ni menshi menshi no mukanya ngufitiye ni ndi ngiye kure nize kugeza ibi slam